radu tangaza anua bimenyu kubiri ari kwicyunzinu kwibyimana ishaka ari byo mwiriye gukora ari kwicyunzinu kwibyimana ishaka ari byo mwiriye gukora mu rugendo ntabwo nabimenya byose ariko nzi ko nzabimenya ni kuki turizwa ibyago biriho kandi magari bihumbi harimo iryo wagenee icyo wamitiye muntu kugira ngo nzagere ijura mahoro icyo wamitiye ngo nzagere mu ijura mahoro kandi nk'uko Eliya yajyanywe n'ingoga nanjye uko niko nzava mu isi kuko ibyago byose bizaba bishize kandi nihanganye kuzasobanukirwa byose